Ariko Ariko gufata wagira ngo uruhu rwe rurahindurije niko. Harya ubwo iwanyu koko bagutwise amezi 9? Ase? Eh? Papa, ikibazo bisesereza. Ndi kubaza, ceceka, ndi kubaza. Nyuma Bagutwise y'ukuntu ariko amezi cyitwa 9? Mbese umwana avukira amezi angahe? Bagutwise amezi 9 yose uyamara mu nda? Gamba cyane ariko. Nawe ndebera. Ndakubajije, bagutwise amezi 9 uyamara mu nda? Unyegera. Njye sinaratwise, reka ndago ndatwise. Iwanyu bagutwise amezi 9? Mama, Imari uriya ngo yakusanye. mama yambyariye mu migozi z'ibijumba, niko yambwiye. Ndakubajije nyine. Wicara aho ngaho, wicare. Yagutwise amezi 9? Uba wicaye aho ngaho. Yambwiye amezi 9. Iyo akwegera. Ukaba ureshya n'uw'amezi 3. Wowe- Amunyanze mfite imyaka 48, ndakuze bihagije, ngo wanyu nari kuzamufata neza, ariko ndacereka ngende, ndafite data bukwe, Tugende, chéri. Umva rero mbabwire, mwa muryango mwe, niba mwanze chéri wanjye, muzibana nanjye nzibana. Umva rero bavandimwe, muryango, ni njye wabatumiye. Buriya kano gasozi kose karanze, banze nk'umusaza w'inyangamugayo, banze bafasha, banze nk'umusaza wagize aho niyivana n'aho nigeza, ariko nambaye igisebo n'urubwa. Nabyaye umuhungu umwe, muramuzi, sibyo? Bashiki be bararongoye, baragiye. Mubyaye kabiri. Yego. Abandi bo ntibabashije kuza, abagabo ntabwo wenda batumye baza. Undi umugabo yaramukubise ishoka mu rwasaya, ya mahane yanyu nyambabwira, urwasaya rugwa ku rutugu, ni ishyano ryaguye. Hanyuma ngire ngo muzi se wabo wabaga ahangaha, bajya mu muryango wacu barawuroze. Se wabo wabaga ahangaha nawe umugore yarayamuteye umugeri mu mabya. Yego rero, ni ukuvuga ngo ni akaga twagize, yamuteye umugeri mu mabya, tujya kwa muganga dusanga igihu cyavuyeho. Mwese muri bakuru, ntacyo mbahisha, urumva? Ariko kujya kuri ino saha, icyorezo dufite cyane ntabwo ari icyo ngicyo. Kirenze icyo ngicyo byaba ari igihembo. Ubwo abakubiswe bakubiswe, sibyo? Reka njye mbabwire icyo nabatumirije, mwihangane, nta rwagwa nabateguriye, nta kayoga, ntaki. Ibi aho mubiri namwe murabizi. Yego. Sibyo? Abantu bari guhumekera mu kwaha nk'imiserebanya. Oya, ubukene bwateye nibwo. Ikibazo burahari. Nubwo twakizemo kera, ariko ubu ngubu amafaranga yarabuze. Sibyo? Yarabuze. Ntawe uzajya arenganya undi ngo nta gacupa yamuguriye. Oya, nta kibazo papa, we Ubwo rero- wisegura, turabibona ko ubukene bumeze nabi. Nojibu muramubona. Yarazamutse. Nojibu muramubona. Turamureba. Naramufashe mujyana mu Bugoyi. Ko tutabimenye, papa? Njya kumupimisha icyo bita agatukuru. Gatukura? Ni agaki? Za ndwara z'inkoko. Oya. Nasi papa, byari ngombwa ngo bivuge ibyo ngibyo? Si famille se turi umuryango? Grand frère rwaye agatukura. Ikibazo. Oya, agatukuru ntabwo ari uburwayi. Agatukuru ni ibiki? Baragiye bafata ubugabo bwe babushyira mu gakoroboyi. Baramuroze. Oya. Baramuroze. Kugira ngo turebe ko ye akuze nyine, dusanga agakoroboyi karuzuye. Ubwo nayigize. Ako ntacyo arengejeho. Ngeze Ni ngo ukuzura baciye. gusa, ntacyo arengejeho. Nta n'irobo. Ashwi, ariko uko kangana kose ntabwo gatuma atashinga urugo. Cyane. Ubwo rero uyu muhungu wanjye, reba ubwanwa bwuzuye imisaya, ariko ubwanwa se butagize icyo bumaze, ntacyo bivuze. Bajya mu bukwe bamwicaza mu bana, sindabona bamwicaje mu bagabo, kuko barahamagara ngo Claude na madamu ntibatambuke, Jacques na madamu ntibatambuke, hanyuma bakavuga ngo abasigaye bose n'ibicare, nacyo kikagendamo. Ubwo rero nk'umuryango, Akumiro. ndagira ngo unshakire inkumi nziza, tuzamupime, wasanga ari cyaranarerembuye tukaba tutabizi, tukaba twaragushije ishyano. Ese papa, naguciye mu ijambo, aho gukora ibyiza kuba twagana aha ngaha nk'umuryango, nanjye bwo gukora ijambo nagira ngo mbagezeho nk'umuntu w'umugabo, maje kuba umugabo. Reka, nta nzoga ya nzonyo, ijambo riye. Oya, Nojibu, nareka ngiye mushakire nguhe pasi. Nta byapa. Y'icyana gishyushye. Njye Pasi ntabwo nabasha kuyitereta cyangwa wenda kuba Pasi Wabyumvise? Umukobwa mwiza. Njye reka mbabwira ngo njye mfite umukobwa nakunze muri nashakaga ko muri iyi minsi mubereka, ariko n'aka kanya ari ready, namuhamagara nkamubereka, ejo bundi mukajya kumunsabira tugashyingiranwa, akaba umugore wanjye. Nanje nagusabira nkazasanga uri ikiremba. None se ubundi- Aribwo nababara kurusha. None se ubundi Nubwo mama none se ubundi- yapfuye, mama ageze akubwira ngo umuhungu nabyaye nasanze imashini idakora. Noji ko ntigeze numva n'umunsi n'umwe hari n'ukubeshya. Erega kwiyandarika ntabwo aricyo cy'ingenzi, ahubwo icy'ingenzi ni ugukora Mva mbese. igikorwa cya nyacyo. Mva mbese. Bucura bwanjye singuwa ntabasaka induru zikavuga. Nyamadirede yagiye Uyu we ni mubi kera cyane. hanze no hanze. None Njye se nanjye kwiyandarika. ni Ariko utareba Ni se? Kofi Olomide arabacuranga. Ako papa Ya, ubona oya, wabyaye igihoni. Wabona ari igihoni. Ese papa wagira ngo ugemere nk'ingegera? Ariko pa, reka nkubaze, nk'iyo ubona Bucura ku myaka yiwe afite idahagije, arimo yivuga imyato ngo arahenesha agahenuza, ubu wumva ari ikinyabupfura wamuhaye? Mbese singendera kuri papa. Bo, ntabwo nabimushimira. Aha. Sibyo, wenda namwe muzajya mumugira n'inama nubwo ntazo mwigiriye. Twe ariko Ariko twarazigiriye. byibuze nubwo angana kuriya, mwebwe ntabwo mubizi, mfite akuzukuru buriya. Ngo iki? Burya se aba agafite? Mfite Ufite umwana? akuzukuru, afite umwana w'umuhungu yabaye akagabo. Bajya bavuga ngo nturako ugize imyaka 20, ngo afite umwana w'imyaka 19. Ariko papa Ibyo bintu nanjye Papa nawe buri munsi aba adukinira comedy. Ubwo se ibyo bintu bibaho? Amaze gusaza. Gusa byafite umwaka umwe, uretse ko Yego. nawe umaze Ntabwo gusaza. bibaho. Umaze gusaza. Oya, ariko icyo papa Ubwenge ashaka bwasubiye. Cyangwa ubwo kumvikanisha ashatse kumvikanisha ko afite umwana w'umwana. Wagira ngo ababwire ko mwese mwicaye aha ngaha nta n'umwuzukuru mwari mwamuzanira nkanjye. Hari icyo mutumva? Nimbe nawe wenda Ibi babiteguye Ewe mu nga mutwe. nawe Niba uvuga barambeshya, ibigwi, ariko- uvuga ibigwi uko ungana uko. Oya, nakwivuga ibi. Ngo none rero Uvuga ko wanywa n'itabi ryinshi nk'uko kuturusha. wavuga ibyo we kurikirana ibyawe by'umwana wanjye bireke. Nta kibazo. Bo, noneho rero mwumvise ko yaravuze ngo hari ijambo agiye kutubwira, reka tumureke tumwakirane mu nama. Nuko ngaho ni mu nama twumve, nta jambo rizima ngutegerejeho. Njyewe ijambo nshaka kubabwira, mu kindi bavuga ngo ijambo rikomeye bararyicarira, mu Kinyarwanda bakavuga ngo ijambo rikomeye urarihagurukira, ariko reka ryicarire n'ubundi nta ngombwa ngo muhagarare hejuru yanyu. Abantu nagira ngo mbabwire ko ubu ngubu nanjye wenda nikubise agashyi, ndetse ko n'ibyo mwamvuze wenda bitari byo. Ntabwo nagomba kwiyandarika, nagomba kuba, kuko mwabizi njye ndi umukristo, nagomba kuba umuntu usenga siniyandarike, nubwo wenda natinze gushaka. Ariko ubu ngubu hari umukobwa dusigaye dukundana, yarafite na gahunda ko nazamwerekana. Kuva twakoze inama y'umuryango, reka mprofite banamubereke. N'uwo musenga na sera? Turasengana. Aha. Ni umukobwa utagira aho amwaye. Azaza ryari se? Cyangwa mufite gahunda ryari? N'ubu nakikoze ari hanze nkamuhamagara, dore ko Yaranditse, ibyuma byose yanditse ubu byaje. hanze. Oya. Wamwanitse? Oya, namuhamagara kuko n'ubundi ntabwo atuye kure, atuye None se- hakurya gatoya. Mfite amatsiko ni ukuri y'umusheri wa Nogiye. Nogi, uwo mukobwa akora iki? Wa mugani. Nese icy'ingenzi ni icyo akora cyangwa ahubwo reka Nogi- tumubone, warababwira icyo akora. Singuce mu ijambo. Turi hano nk'umuryango. Warabibibwirira ibyo Rero turi akora. hano nk'umuryango, kandi umuryango wacu urabizi ni umuryango utavugirwamo, ni umuryango Utanavogerwa. Utanavogerwa. Ntabwo dushaka abantu nyine baturutse hirya iyo badafite ikintu bakongera ku muryango. Oya, muhumure, nawe nta kibazo atwaye, ntacyo atwaye, ni umukobwa mwiza ufite umuco mwiza, umuco Wakwereka abantu bakumva barishimye. Ubwo Urabizi ufite ba so wanyu bari i Burayi, bazaba baje. Pa Oya, nta ntugire kibazo ikibazo, ubwo kabisa. rwa ruganda rwawe rugiye kuba Ntibazamunenga, ni umukobwa Noneho- w'indakorwa. Noji, uvuze ko ari ukwikoza hanze, wasanga ugiye kwanura indaya. Reka nyine muhamagare. Niba ari ukwikoza Numve hanze, niba wasanga wenda ari mu kwanura rugo. indaya. Genda uyanure nyine uyizane tuyibone. Si ubu koko igihe yabereye yirinze byarangira azanye indaya koko? Indaya kirazira. Ese ubwo Noji, bwo uzamenya aho ubukobwa bubara? Ariko tebye. Ese ubundi ubukobwa bubaye ku mukobwa? Biriya biri naturelle, nta muntu utamenya ngo- Ndakubajije nsubiza, ubukobwa ku mukobwa bubaye? Uwo mu majyepfo. Mu majyepfo se? Sha. Mbona Najibu Wabyumvise? ntazabishobora. None se buba I Butare se Najya kumuzana. Igikongoro, Oya, reka ajya kuzana chéri we. Nyamagabe, Najya kuzana chéri. Ruhango he. Ubu amajyepfo y'umubiri we. Eh, okay. Ko nyamara ibintu ari kuvuga bifite ikintu bisobanuye. Agenda. Najya kutuzana icyo kirori cy'ubukwe. Napfushije bo noneho rero reka tuguhe umwanya, genda Papa, umutuzanire. nagende pe. Aba bantu sinzongera kubabona bateranye gutya, baba bafite imirimo yabo bari gukora. Ntacyo bitwarekanye, ntimuhamagare n'abari tayari araza, n'abatari Sawa. tayari ubwo nyine turihangana dutegereze undi munsi. Okay. Sibyo? Eh, ntusimbe. Sawa. Reka dutegereze nyine turebe, reka muzane, nanjye ko ndi umwiyemezi ko banzira. Oya, yagiye Sinapfa uriya gutora rwose. burya. Urabona Najibu agaruka koko, mukimubwira ngo kurongora gusa wagira ngo ubu Wazanye abahungu bangahe mbanga ntubibuka? Eh, Ariko nawe yazanaga udusongi. Ariko uwa nyuma nazanye, papa yese yemera ati: "Wa musore we, umeze neza, urakarongora umukobwa wawe." Oya, uri aho usanga Oya, wari mu ntara. wowe uvuga ngo yazanaga udusongi, reba nk'ubu umusore Nyine yadusha baza noneho umuntu undusha ubusongi. Reba umukobwa uzamujyana. Yewe, reka dutegereze nyine turebe. Eh, ni karibu sha, ni karibu, ni karibu wenda. Mbona Mwamubonye wowe n'ikizubazuba niyo nahisemo. Mana yanjye, kuko Imana irihangana. Aranishimye rwose, ameze neza, aratekanye. Nzi ko mwamwishimiye, uyu mukunda kubi. Papa. Mwana be. Nkundanaga na Najibu. Najibu, Turakundanaga cyane, ndamukundaga. Nibo ndabakinisha. Urimo uradukinisha. Uyu ni umutima wanjye wahisemo. Ntajya Nimubona. wa musazi w'ikayonza sha. Papa, pa, ngiye kwirebera imari yanjye itari. Umusazi wagukuye. Va mu nzira, va mu nzira. Wagukuye yewe. Ngiye kwirebera imari yanjye. Yewe, nanjye mbiriye papa. Witakaza umwanya wawe ugenda. Va mu nzira mari bw'ibyo. Yewe. Hari umusazi w'inyamirambo Ye baba watwaye we. indege w'umupilote. Noji. Ndari bijyanje ariko. Ndakumva. Ndi umuntu mwiza pe. Se ufite imyaka ingahe? 48. Ariko nishimye pe. Noji, hano iwanyu uko ari heza. Ni Azanye Burayi. Nibwo cyane. Yesu we. Nanjye izi ni ndiwe ku Bugesera, izi nizi nk'iyi. Ariko Ntabwo izi nk'iy'ijana. uyu Ayiwe, ariko nayo izaba igerageza. Uyu ni uw'umuhanuzi ariko. Iwe. Amarira y'ibyishimo Afite gatetse ubutunzi. bana banjye. Nabo bavandimwe. Aranuka nk'igiheri neza neza. Afite ubutunzi. Yarakora, ni umukozi wa nyawe, afite Ukuntu imitungo, ni umuntu wakubaka urugo rwacu rugakora. Nakoze akazi ko Yego. Ntawe uzaguca inyuma. Eh. Ntawe uzaguca inyuma. Ariteganyirije. Ikintu cyabyungura uzakisangiza wenyine. Ase papa, ase papa, amafaranga. Uriteganyirije. Ariko nta muntu uzamukoraho. Nakoze akazi ko mu rugo kuva mu Mwambikana 2000 Ubone kugeza iyi saha amaze kubaka inzu. Aracyari n'isugi. Ugenda uranyongorera iki? Se, nta sister. Nagiye mbabura, uransebeje, mbabura mva n'iruhande, Imana yawe. Sinakubera. Sinakubwira ngo nzagushakire pasi. Umva ko bajya Ubu uyu ni umuntu ko Umva ko kuzanye. bapimisha ubusugi, ubu si ngombwa gupimisha. Ese uyu wapimisha? Aracyuzuye, aracyafunitse, ni wowe uzakura abagabo. None se ndabubanguye. Nanjye simbi. None se wabamburezanda bakamenya, nibura nabamburezanda bakamenya ngo ndi umukazana Turinda wabo. tukwanga, hari icyo wishe, hari icyo ukijije. Eh? Hari icyo wishe, hari icyo ukijije, twaba tukwangira. Ayiwe, Imana ishimwe we. Buriya nta wanga ikintu Murakunze. wacyanga uzi uyu. Ariko Mana uhabwe icyubahiro, ariko Ariko wagira ngo uruhu rwe rurahindurije niko. Eh. Eh, harya ubwo iwanyu koko bagutwise amezi 9? Ase papa, ibibazo biseseza. Ndikubaza, ceceka, ndikubaza. Nyuma y'ukuntu Bagutwise ariko amezi cyitaba 9. nk'ibi. Ese umwana avukira amezi angahe? Bagutwise amezi 9 yose uyamara mu nda? Gamba cyane ariko. Nawe ndebera. Ndakubajije, bagutwise amezi 9 uyamara mu nda? Unyegera. Njye sinaratwise, reka reka, ndago ndatwise. Iwanyu bagutwise amezi 9? Eh, mama, eh, Reba imari uriya ngo yaguze. mama yamzariye mu migozi z'ibijumba, niko yambwiye. Ndakubajije nyine. Icara aho ngaho, wicare. Yagutwise amezi 9? Eh, Uba wicaye aho ngaho. eh, yambwiye amezi 9. Iyo akwegera Ukaba uresha n'uw'amezi 3. Wowe chéri, iyo akwegera. Yewe. Eh. Uyu muryango nawe waroroheje, bagutwita amezi 9 ukaza ureshya Ako n'uw'amezi papa, 3. papa, reka mbaze Najibu. Ubu igihe yahereye adashaka, yari afite kujya kuraruza umusatsi, yari awajyana iwabo muri bafunguriye cyangwa. Ndetse kamaze mbabaza, uyu mukunzi wanjye abaye iki? Yego da, mfite amaguru sibyo, mfite amanono guzuye, nambaraga ishuji pe, ndikwiza karimo n'agakabutura keza kamadowadowa nambaraga mo imbere. Niyo Koko mirongo. Mubyeyi data bukwe, uri kubona mwaye mfite amajisho, mfite amatama, mfite umutwe, mfite imisatsi, nuko mbaga naziteze ng'umuntu wiyubahaga. Urumva ndi ndakarabaga, ngoga izi myambaro zanje ngazimesa buri munsi. Urabona mwaye nanje kuba muri iyo nzu byambera di, sibyo? Gira utukanatonyanga ufite ubugambo bwiza. Sister, sister. Ahubwo Sheri. bwo tumeze nk'ikigingi gifata imodoka. Nta wundi muntu nashaka atari uyu nguyu. Ingo pe, nanjye ndagukundaga cyane. Warasobanukiwe. Burya sister. Mwana wanjye, kora hano. Noneho Naho ubundi rero muryango, byari byiza kuri uyu mwanya twari tumaze duteranye, kandi cyari n'igihe cyiza cyo kugusha ishyano, abandi bagusha imvura. Nta shyano ryaguye, papa. Rindira, ariko ibyo ngiye Ishyano kuvuga rirenze ntabwo aha se ni Igihe kintu ugiye ubundi biri byo mwamwicarije. Buri gihe usigaye byiza. buriye Mu Kinyarwanda uvuga unyurira. Hagarara nawe. Kogana abanganya amano. Winyegera, winyegera. Abanganya amabuno barogana. Njyewe nakubeshye, ntabwo njyewe Tanazi njya nijijisha, sibyo? Ntabwo njya nijijisha. Mwangari. Kereka niba aje ari ikigingi kizakimfatira imodoka. Uyu mukazana mwaka. Bibaye ngombwa. Sibyo? Ariko Kuki ariko umukobwa wicaye hariya ku ugiye muhanda? Kunyanga Naji n'igihe cyose nagukunze, ngagukunda, ngagukunda. Ese koko mwarakundanye? Ubwo rero nibyo nakubwiraga, ugize umugisha. Yazanye inkunkuru. Afite ikintu bita imidori. Yazanye inkunkuru nyukunda. Mbonye yishima, ahubwo nimuzana amazi kuko mbonye amafi atangiye ku Ako papa, Kuva ku byo mubiri. guseseza nako ngo ujye ubireka. Arimo arishima rwose. Ambaye ikintu cyo amafi kwambara akava kimwe. ku mubiri. Aho Papa, kugira tugiye munduke mundokoze. Sha, jya umureka yijyane mu ishyamba, nta Ubundi mpyisi yamujyanye, nta mpyisi izamukuryana. Njyewe ni sesemi n'isereri byanyishe rwose. Papa Wowe chéri, Umva reka nkubwire. twigendere. Umva papa, sureba. Suri petit frère, Nagende. suri sister wanjye, umuryango wanjye mwese. Niba mwanze chéri wanjye. Kwa Eric. Umuntu winjira mu nzu Nyijyane. Agaramfure, uretse Umva, sinigeze umuntu mvuga. winjira mu nzu ntubone n'umubucaracara, imibu nayo Njye yawe. sinigeze mvuga, ariko garamfure, nimba umukunda mujyana umurongore. Reka mfate fanta yanjye, chéri. Ese ubwo uzamenya Urangurura ugahera? n'iyindi, urangurura n'iyindi, sibyo? Ubwo uzamenya ugahera. Ariko nuyishyira mu zibuka guhungura. Reka ngenze mbanze mba. Aho wahera hose byakunda. Amunyanze, mfite imyaka 48, ndakuze bihagije. Umuhungu wanyu nari kuzamufata neza, ariko ndacu reka ngende ndafite data bukwe. Tugende, chéri. Umva rero mbabwire mwa muryango mwe. Niba mwanze chéri wanjye, muziba nanjye nzibana. Asha rwose, ikomereze. Soni, ubwo uramukunda? Muzibane. Buriya aramukunda, urabona se yaza kumutwereka atamukunda?